Umunsi umwe Petero Nzukira yaririwe atemera ibishyimbo mu ishyamba. Yari yakoze ataruhuka kuva mu gitondo cy'urwanaga kugera mu mataha y'inka. Akabwibwi kagiye gukwira ageze imuhira asanga ibiryo ntibirahwana. Atangira kuvumagura umugore ngo ni umunebwe. Umugore aramuhindukirana ati: "Mbese Petero mugenzi wanjye, ko utahanye inabi, ahubwo umva ko abagore turi abanebwe. Urareka ejo tuzagurane imirimo. Nzirirwe ntema nawe usigare mu mirimo y'imuhira. Tuzarebe uzarusha undi kuvunika n'uzarangiza imirimo ye neza." Petero ati: "Ndabishima. Wabona ukazumva ukuntu umugabo avunika. Noneho ahari byazagutera kurushaho kunyubaha no kumenya ko ari njye ugutunze." Mu gitondo izuba ritaraganya kurasa, umugore atora inkoni n'umuhoro ajya mu ishyamba gutema. Yagiye yishimye cyane, arushanwa n'inyoni kuririmba. Petero asigara imuhira. Hashize umwanya Petero atangira kwicwa n'irungu ry'imuhira, ariko yanga kwiheba, agerageza kurirwanya. Niko kubuganiza amata mu gisabo, atangira kuyacunda n'ubuhanga bwinshi. Nk'uko bisanzwe n'ubundi, umurimo mushya utera umwete. Ariko agasusuruko kamaze gukwira, Petero atangira kuma mu mihogo. Ahera ko ajya gushakira akayoga mu rwina bataragamo inzagwa. Urwagwa rwari rutaze mu gitariro kinini cy'idebe. Icyo kidebe cyari giteretse ku gasenge ku mitambiko itatu, kandi cyari gifite urufunguriro rw'icyuma mu ndiba. Nuko Petero amaze gukiranura ako kuma kafungaga, agiye gutega ibirika ku mwenge w'igitariro, yumva ingurube irafutagira amata mu muryango w'inzu. Niko gutera hejuru ati: "Amata yanjye we yashize!" Uko yagafashe ibirika mu ntoki ahita yiruka, maze asanga igisabo gihennye n'ingurube yigaragura mu kiziba cy'amata. Ingurube imubonye ishaka guhunga. Igihe igiye kumucaho ayiguherereza ibirika mu nsina y'ugutwi. Ingurube yikubita hasi irashya rimwe gusa. Igihe akiyikorakora yicuza icyo akoze, yibuka yuko yasize adafunze igitariro. Ahubuka nk'iy'agatera, yihina mu mwobo, anyerera mu kiziba cy'urwagwa, yicura intembe, abyutse asanga cyakamye. Nuko Petero Nzukira ava mu mwobo ajejeta inzoga. Sinakubwira isoni n'agahinda yari afite. Reka inyota yo yaramusibaga. Aragenda yegura igisabo ajya kukibuganizamo andi mata. Igihe icunda rigejeje hagati, yibuka ko inyana ikiri mu ruhongore. Ati: "Yoo, dore amanywa amaze gukemba kandi sindahura inyana." Ahera ko ariruka ajya gukingurira sine. Ariko kugira ibyago bitera ubwenge. Yamaze kuzitura inyana aribwira ati: "Ubwo nasigaranye n'umwana w'igitambambuga, nkaba kandi ngiye kuvoma, iki gisabo ningisiga aha ngaha ari buze kugihirika. Ndamuzi n'inkubaganyi, naba kandi nongeye gupfirwa ubusa." Nuko akizirika mu ijosi, kigenda kinagana mu bitugu. Atora akabindi ajya kuvoma amazi yo kuhira sine. Igihe yunamye kudubika ikibindi, amata yo mu gisabo aseseka mu mutwe no mu iriba. Nuko Petero yunamuka mu iriba ati: "Ibi ntabyo, nta mata nta n'amavuta nteze kubona uyu munsi. Reka gusa njye kuhira inyana, nayikenesheje rwose, ntikigiye kurisha pe. Inzu yanjye yamezeho ubwatsi buryoshye kandi bwinshi, ndetse nayijugunyeho n'ibishazashaza byinshi. Henga njye kuyuriza, ntacyo bitwaye, uruhiza rwayo rurakomeye kandi hasi yubakishije amabuye manini." Inzu ya Petero yari yubatse munsi y'umugunguzi muremure. Mu rubega rw'umugunguzi hareshya n'ubutaka. Petero niko kuhatambika ikibaho kinini cyambukiranyaga inzira y'uruhiza rw'inzu, abona kucyurizaho inyana ye. Ariko rero Petero ntiyashoboraga kuguma hejuru aragiye inyana, kuko yagombaga kugemurira umugore we. Niko kuzirika umurunga ukomeye mu ijosi rya sine, awumenesha igisenge, utunguka mu nzu imbere. Hanyuma aramanuka, azirika wa murunga ku kuguru. Aribwira ati: "Nuko inka yanjye nishaka kumanuka ndabimenya." Ahasigaye Petero atangira gukora, akebagura inyama vuba vuba, aroha mu nkono, acuriranya n'ibitunguru n'inyanya. Inkono ayitereka ku ziko, yiyegereza inkwi aracana. Ngo hashire akanya, Sina irambirwa kuguma hejuru y'inzu kuko hayiteye impungenge. Ishaka kumanuka mu rubega rutereye ku mugunguzi no ku kibaho. Ibonye ko ari habi, ishaka gusubira inyuma. Ubwatsi bw'inzu ikandagiyeho burasohoroka, imanukana nabwo. Muzi rero ko Sine yari iziritse ku mugozi. Mwibuke kandi ko uwo mugozi Petero yari yawuziritse ku kuguru. Mu kanya Sine imanutsemo, Petero nawe aritera, amaguru ashika mu gisenge cy'inzu, acurika umutwe. Iyo icyo gisenge kidakomera biba byarabaye bite? Bizimana. Petero yamaze gufatwa n'igisenge cy'inzu ye, sininaganira hanze, maze sinakubwira imiborogo. Muka Petero abonye ko ibiryo bitaziye igihe, ararambirwa agaruka imuhira kureba ibyabaye. Kandi nimbeshyerwe ibyo gutema byaramutondaga. Nuko abonye Sina inagana biramutangaza, arisumbukuruza umugozi wari uyifashe awucisha umuhoro. Inka yikubita hasi ubwo ihabadaduka vuba. Petero nawe mu kugwa yabanje umutwe muri ya nkono yari ku ziko. Amahirwe ni uko umuriro wari wazimye, naho ubundi aba yarahiye pe! Yakobotse ku gahanga no ku zuru, akuka n'amenyo abiri. Umugore yamaze guca ikiziriko, yinjira mu nzu atabara ibibomborekanye, asanga umugabo we amaze guhaguruka avirirana amaraso mu kanwa. Niko kumubwira amuseka ati: "Ari njye ari nawe, ninde warushije undi kuvunika? Ewe sinjya kugutabira amacumu, wakoze kandi wavunitse rwose. Umuntu watetse, ugacunda, ukarera umwana, ukica ingurube, ukarwana na Sine, mugakotana bene aka kageni n'ibindi ntazi. Ngaho rero noneho kubitiraho no kungaburira." Nuko Petero araceceka, abura icyo asubiza.